twongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugira ubuntu natwe nyagasana akaba duhamaga ahangaha kugira ngo adutume ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda. Igiye kutugera neza kuri wa gatanu w'icyumweru cya gatandatu cya Pasika, tariki 19 Gicurasi 2023. Isomo rya mirongo itatu ry'ibyakozwe n'intumwa, umutwa 18 murongo wa 9 kugeza kwa 18. Bari Korinti, ijoro rimwe nyagasana abonekera Pawulo aramubwira ati, witinya, agukomeza uvuge ntuceceke. Ndi kumwe nawe kandi nta n'umwe uzahangara kukugirira nabi, kuko abantu benshi muri uyu mujyi ari abanjye. Pawulo amarana nabo umwaka umwe n'amezi atandatu abigisha ijambo ry'Imana. Mu gihe gari yatwaraga Kaya, Abayahudi bahuzaga umugambi wo gufata Pawulo bamujyana mu rukiko, bamurega bagira bati, uyu muntu yoshya abantu gusenga Imana ku buryo bunyuranyije n'amategeko. Pawulo ngo mare kugira icyo avuga, gari yabwira Abayahudi ati, Bayahudi, iyo bujya kuba ubugome cyangwa ubugizi bwa nabi murega uyu muntu najyaga kubumva. Ariko ubwo ari impaka zerekeye kunyigisho, ku mazina no ku mategeko yanyu bwite, ni mu byirangiriza ubwanyu. Nge sinshaka kuba umucamanza w'ibyo. Nuko abirukana mu rukiko. Ubwo bahera ko basumira Sositeni umutware w'isengero, bamukubitira imbere y'urukiko. Ariko Gariyo ntiyabyitaho na busa. Pawulo yongera kumara igihe kirekire i Korinti, hanyuma asezera ku bavandimwe, afata ubwato ajya muri Siriya, ari kumwe na Purisira na Akwila. Ageze ikenkiriya, ariyogoshesha kubera umuhigo yari yarahize. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 47. Imana ni yo mwami w'isi yose. Miryango mwese ni mukome yombi, musingize Imana mu murwa w'ibyishimo, kuko Uhoraho umusumba byose ari ruterabwoba, akaba umwami w'igihangange ku isi yose. Atuyoborera imiryango tukayihaka, amahanga akayashyira munsi y'ibirenge byacu. Adutoranyiriza umugabane udukwiye, ukaba ishema rya Yakobo inkoramutima ye. Imana izamutse bayiha impundu, Uhoraho azamutse avugirizwa n'impanda. Nimucurangire Uhoraho, nimucurange, nimucurangire umwami wacu, nimucurange. Imana niyo mwami w'isi yose. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani, umutwa 16, murongo wa 20 kugeza kwa 23. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se, abwira abigishwa bati, ndababwira ukuri koko, mwe muzarira ndetse muganye, ariko isi yo izishima. Mwe muzagira ishavu, ariko ishavu ryanyu rizaviramo ibyishimo. Umugore yagiye kubyara arababara, kuko igihe cye kiba kigeze, ariko yamara kubyara, umwana ntaba akibuka bwa bubabare, kubera ibyishimo by'uko havutse umuntu ku isi. Namwe ubu koko mufite ishavu, ariko nzongera mbabone, maze imitima yanyu inezerwe. Kandi ibyishimo byanyu, he kugira ubibavutsa. Uwo munsi kandi ntimuzongera kugira icyo mumbaza. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristu bavandimwe, nimukomere, mwitinya, muhumure nyagasani ari kumwe natwe. Iyo uri kumva ijambo ry'Imana, iyo wagiye gusenga, buryo uri kumwe na nyagasani, nubwo waba utamubona, ariko humura warakuruzi, arakuruzi kuko aje. Erega nanone n'igihe utagiye gusenga, ntibuza nyagasani gukuba iruhande. Kuko nyagasani umunyambuwe n'umunyaneza, ariko byaba akabaye akarusho igihe natwe koko twagiye gusenga, igihe natwe koko twagiye kumva ijambo ry'Imana. Icyo ni cyo gihe natwe tubona nyagasani. Naho ubundi nyagasani ashobora kumbona njye ntamubonye. Ikiza rero ni uko namubona, nawe koko akagera ate akambona. Ariko niwe wabanje kumbona, kubonana na nyagasani, guhura na nyagasani, nibyo koko bitanga amahoro n'ihumure. Muri aka kanya n'amasomo atagatifu kirenze byacu duteguriye, amasomo aryoshye cyane, tujye kuzirikana ku ingingo yitwa mu Gifaransa le sadisme ou de sadique, ngo n'abantu bishima ku bandi igihe abandi bahuye n'ibyago bakavuza impundu ati yo ndatomboye, yewe yaba yaranapfuye. Aha, ngo igihe abandi baba bageze mu byishimo bikababaza cyane, bakarwara umutima yewe n'igifu, bakabara cyane. Abo ngabo nibwo tujye kuzirikanaho. Nze kureba nanjye niba ntari mu bantu bishima ku bandi. Abo bantu bishima ku bandi nibyo tujye kuzirikanaho. Abo bantu bavuze impundu igihe abandi bari mu kaga, abantu tujye kubazirikanaho. Abo bantu bose bishima
igihe abandi bababaye abo nibo tujye kuzirikanaho igihe abandi bari gushingura wowe bakaba ari kwishima bari kunezerwa bari kuvuza impundu bishimye cyane atari byishimo by'ukuri yagiye mu ijuru ahubwo ari igishimo byo gukomeza banyega bariya byo gukomeza bashinyagurira abandi abo ngabo de sadique abo bantu koko babagira nabi niho tujye kuzirikanaho mbicyo mu Kristo muvandimwe nawe ze kureba niba utari ku rutonde rw'abantu koko bakomeza koko bashinyagurira abandi abashinyaguzi reka tubita abashinyaguzi niho tujye kuzirikanaho abashinyaguzi rero akenshi bakunze kuba n'aba contre sixe abandi batishimira insinzi wagize abandi batishimira ko uriho neza abandi batishimira ko wagize promotion abandi batishimira ko Imana yakugiriye ubuntu Imana yagukijije Imana yakuzamuye mu ntera abo bose bikababaza igifu kikabarya umutima kararu barya kubera iki abo ngabo abashinyaguzi aha nibyo twumvise mu isomo rya mbere Paulo mutagatifu Imana imuhumuriza kugira ngo koko abashinyaguzi ni benshi abamufungisha ni benshi abari kumwishimaho ni benshi des sadiques sont très nombreux noneho nyagasani akamuhumuriza amubwira ati witinya Paulo witinya twumvise Paulo Imana imubonekera Imana ikamubwira iti witinya ahubwo komeza wicika intege amen nyagasani ku rugendo agira ubujya duhumuriza cyane igihe batugose igihe badufunze igihe turi mu kababaro igihe uburwayi bwaturenze bukomeye cyane igihe turi mu bibazo byaburiwe ibisubizo igihe hari uburwayi koko bwaburiwe muganga igihe hari uburwayi bwabuze umuti igihe cyose turi mu itotezwa nyagasari hari ugwaza akakongora ati padri humura padri witinya padri mukristo muvandimwe witinya humura turi kumwe ndagutabara wiceceka komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe ndi kumwe namwe kandi nta n'umuzahuhangara kuhugira nabi kuko abantu benshi muri uyu mujyi ari abanjye amen nze kwibaza nanjye niba muri abo benshi bari muri uwo mujyi nanjye ndi muri abo abantu benshi koko b'Imana ese mu bantu bashinyagurira abandi wasanga nanjye ndimo wasanga ndi ku rutonde rw'abantu koko baba bari kugira nabi ese ku rutonde rw'Imana nanjye ndaba ndiho rw'abantu Imana yagize abe cyangwa shitani nanjye yashyize mu gatebo kayo cyangwa wasanga ndi n'uwa shitani nabyo byaba uze kureba uruhande uherereyemo niba uri ku ruhande rw'abantu b'Imana cyangwa n'abashitani nabyo byashoboka bityo koko niba uri kuri lisa y'ikuzimu uhikure mubyeyi lisa y'ikuzimu niba abashinyaguzi niba abandi koko abanyeshyari babandi batishimira ko uri gutera imbere ko muvandimwe koko yageze aheza babandi batishimira ko umuntu ahinduka agahinduka akagaruka mu rongo mwiza abo ngabo n'abashinyaguzi abo ngabo n'aba contre sixe abo ngabo koko n'abanyeshyari mukristo muvandimwe nturabona inshuti yari gutera imbere nuko nawe ugakomeza ukavuga utari ko uyu muntu twarabanye none aransize we umwana we yongeye gutsinda we yongeye kugira ibintu byiza we yongeye kugira ubukwe we ukumva urababaye cyane umutima wenda kuvamo wenda guturika nawe uri mu bashinyaguzi koko Yesu Kristo mu ivanjiri uyu munsi araturagira abashinyaguzi nyuma yo kumva disikuru Yesu Kristo ku munsi wa kane arahari budupfire uburyo koko abishwe bahungabanye twongere tubisubiremo Yuda agiye kumugambanira nawe urumva ko ari ibintu bibi cyane bibi pe arimo na sadisme ni nko kwishima kuri Yesu noneho kindi Petero nagiye kumwihakana angaho koko nawe harimo sadisme aharimo koko ubushinyaguzi kubona metre wawe umuntu koko kugaburira umuntu kwitaho none ukabugiye kumugera nabi uko so kumwishimaho babyeyi ibi ngibi ntibirakuza guhungabanya iri koranero riri ahangaha cyane cyane ababigishwa barababara barashavura ariko Yesu Kristo mu kubahumuriza nubwo Yesu Kristo agiye mu gahinda gakomeye cyane nawe ariko ntabura kubahumuriza ubwo agiye kwa data ubwo agiye gusanga data akahumuriza ati nimukomere nimuhumure uyu munsi noneho arabarangira ibibazo bazahura nabyo ibitotezo muri gisi amagorwa agahinda aha akabwira ati mwebwe mu gihe muzaba muri mu ishavu isi yo zaba ari kwishima isi Yesu Kristo aturangira uyu munsi n'isi n'icyaha igihe cyose umuntu afite icyaha ashaka kwihishira muri icyo cyaha aba yishimye akaba yishimiye nanone gushakisha uburyo bwose yahisha cya cyaha cye iyo niyo si Yesu Kristo atubwira isi y'icyaha isi y'umwijima isi iri gushaka gutwikira icyaha cyayo kugira ngo bya bitajya kumugaragaro ibyo bikaza kurangira koko iri kwishima ku bana b'Imana iri kwishima ku ntore z'Imana iri kwishima ku ntumwa
ibyago by'intumwa noneho rero bikaba ibyishimo by'abatuye isi ibyishimo by'intumwa nanone bizaba nanone ibyago by'abatuye isi nibwo bizarangira Yesu Kristo mu rupfu rwe koko mu gihe intumwa zaba ziri mu kababaro ko zibuze metere wabo abisi bazaba bishimye abo ni ba Pilato babandi bamwishe abo ni ba Yahudi bandi bamugambane bakamuciraho bakamwishimaho nabandi benshi cyane bakomeje kumwishimaho inzira yose abo ngabo koko barishima losadisme abo ngabo koko abo bashinyaguze muzirikana urye Yesu Kristo bamushinyaguriye mu nzira y'umusaraba Yesu Kristo yarakaburira intumwa ati namwe uko bangengereje mwagiyese ngo mwebwe bazaborohera namwe kuko niyo nzira muzanyuramo Yesu Kristo disikuru aragira ngo ategure intumwa ze azitegurire gukomera mwitinya mwitinya abo bashinyaguze kuko baracyariho kandi koko bariho ariko ntago aribo bazatsinda Yesu Kristo ati ndababwira ukuri koko mwe muzarira muganye ariko isi yo izishima amen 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 Yesu Kristo kwa gatanu mutagatifu arababara ibikomere byo tukabizirikana tukazirikana urupfu rwe ariko nanone umukristo yishima ryarishima kuri pasika umutsindo wa Yesu Kristo Yesu Kristo wapfuye ariko akazuka ntago Yesu Kristo aherana n'urupfu naniyo mpamvu koko de sadik bakomeza kwishima bazi ko Yesu Kristo urupfu rwamuheranye nyamara Yesu Kristo yaratsinze yarazutse yarapfuye ariko yarazutse ngiti ipfundo ry'umukristo ipfundo ry'ubuzima bw'umukristo nuko nyine atagomba guheranwa n'agahinda ahubwo n'ibyishimo atagomba guheranwa n'urucantege abo bashinyaguzi abo contre sixe agakazirikana ko ibyo byago byose azanyuramo ibyo bitotezo ako gahinda apfa kuba ari kumwe na nyagasani apfa gupfana na Kristo witinya humura turi kumwe ndagutabara icyo nicyo Yesu Kristo yizeza intumwa ze ko ari kumwe nabo nuko rero mu Kristo nawe ese wiyihuye n'ibyago abaguca intege abakuvuga nabi aba contre sixe babandi bose bakurwanya babanyeshyari babandi bose bagukuyeho amaboko aho ugizirikana ko nubwo abantu bose bagushiraho ibintu byose bikagushiraho hasigara umuntu umwe ari kuri wowe akantu gacaho karongo uwo muntu umwe ninde ni Yesu Kristo wahundi udashobora kugutererana igihe bose baguteranye we ntashobora kugutereranya igihe cyose abantu bose bakwihakanye we ntashobora gukwihakana igihe abantu bose koko bakuvuyeho kubera wenda uko bakumvise kubera wenda amakuru baguhaye kubera wenda amakuru mabi yakuvuzweho Yesu Kristo ntashobora kukuvaho niyo gushobora kugukomeraho kugeza ryari kugeza kundunduro kugeza kugihe muzishima indunduro ni ryari ni mwijuru burya niyo tuzishima iteka nyine tuzishima iteka mwijuru ku munsi umwe hirya kure cyane muri Afurika mubyeyi iyi nkuru uyiteho niba hari ahuzi yabaye cyangwa niba hari uzi uyabayeho uze kubyakira ubikure mu isomo isomo za gukuramo rikomeye cyane ni ugutaba sadike ni ugutaba umushinyaguzi nube ku rutonde rw'abashinyaguzi nubwo nuwe yabayeho ntumutunge agatoki vuba vuba ahubwo wowe agatoki kawe ugashyira aha ngaha ku mutima uvuga uti wasanga nanye ndi kuri iyi liste wasanga nanye ndi kuri uru rutonde fata urutoki rwawe maze urushyire ku mutima maze koko wumva iyi nkuru nurangiza kuyumva nawe koko urebe icyiciro uherereyemo urebe niba uri mu bashinyaguzi ba Yesu Kristo cyangwa koko niba uri mu bishimana na Yesu Kristo igihe yishimye niba uri mu babana na Yesu Kristo igihe ababaye ngiye rero yankuriraje ngo yari umupadiri murabizi ko abapadiri iyo hakubise akantu gato ibinyamakuru bihita bisesekara byose bakamuvuga hose bakamufataho ijambo iyo padiri yanyereye akagwa rimwe gato cyane abantu bose bamufataho ijambo hirya no hino ariko se wasanga nanjye ndimo bafata padiri ho ijambo umuhanga yavuze ati abapadiri abayego n'urufugiro uri wese ashobora kumufataho ijambo abantu bose baba bamucunze kandi nibyo koko le prêtre est un homme public padiri ni umuntu uri ku itangazo gato kabaye kose gahita gasakara kakagera hose ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika umupadiri wiberaga muri monastère mu nzu y'abamonaki hahandi koko bagumaho ngaho koko bari gusingiza Imana ari abantu b'Imana ngo umunsi umwe aza guhura n'ikigeragezo ngo muri ako gace ngo hari harimo umukobwa mwiza cyane namwe mugiye kumva ngo ibigiye guhakurikira umukobwa ari mwiza cyane koko yari mwiza cyane igihe rero kimwe kiza kugera wa mukobwa aza gutwara inda aza gutwita nkuko batubwiye muri ivanjiri harimo umugore naho utwite igihe rero kigeze wa mukobwa amaze gutwita nuko iwabo mubajije wamuteye inda
nta wundi yavuze yavuze umupadi wo monaki ati umunaki wanteyinda ubu ngubu koko iwawe birabarakaza barashavura bibaza uburyo koko umuntu w'Imana umuntu usenga atenyese agakora bene ibyo bintu iyo skandari gayitse nuko rero ngo amakuru aza kugera muri monastery bishoboke ko yageze ku ndirimbo superior umukuru w'umuryango ko umunaki koko yateje skandari aho ngaho yateje ikibazo aho ngaho nyine muri uwo mugi maze koko arabari batuye uwo mugi bose bakura icyizere kuri wa mupadiri baramuzinukwa neza neza nabandi bose babanaga koko bamukuraho icyizere ubwo bose bibazaga bati koko uyu muntu twabonaga ko ariwe twara neza agahungabanya umutekano waka karere turimo agiye kwitangaza bene aka kageni nuko ngo babaza aho umunaki warafite ijambo rimwe gusa yasubizaga agasubiza ati okay ikintu cyose bamubaje okay arabyakira igihe cyaje kugera koko wa mwana aza kuvuka wa mubyaye aza kubyara niba yarishingiye yabyaraga ibaze nange nibaze amaze kubyara abantu bose bari batuye muri uwo mugi bose barahurura ndetse n'ababyeyi ba umukobwa bose bafata wa mwana bamugenza bate bamujyana muri monasteri bamushyira wa monaki wa mupadiri ibaze nawe noneho niba umupadiri aza kwanga uyu mwana wa mupadiri bamaze kumushyira wa mwana wa mupadiri aramwakira arasubiza ati okay amaze kwakira wa mwana noneho abantu noneho bababonye ikimenyetso simusiga uburyo ko kumwana nyine abonye se nuko bose basubira iwabo ikizere kimaze kumuhunguka cyose kirashize araba ku muryango bamukuyeho ikizere yewe ubanze n'ubutumwa bari baramushinze baramukuyeho noneho haza kwaduka noneho ikintu gikomeye cyane wa mupadiri yajya kuyobora misa abakristo bose ababukiye imana baje mu misa bagahita barisohokera bakigendera kubera iki bakisohokera bakigendera wa mupadiri yagira ikintu ashaka kuyobora kindi abagiye kuyobora bose bakigendera bagasohoka bakamusigaho wenyine bishoboke ko hamwe bamusigaragaho nta wamenya bose amukuraho icyizere ari abo babanaga bagenzi be ari abari batuye muri uwo mugi ari n'ibindi bikorwa byose yakoraga byose babica amazi ntihagirongeraye koko kumwegera kuko nyine barabonaga koko yarabaye ruharwa namwe murumva umupadiri wasezeranye kudashaka agasezerano ubumanzi guhora ari shaste none koko abirenzeho igikuri cyane uko imbaga y'Imana nyine yatangiye kugwa abo bana bose bamukuyeho icyizere ubanza nako koko nta cyizere gisigaranye nuko bagenzi babo mubaza ibyamubayeho akabasubiza ati okay nuko igihe kimwe kiza kugera koko bya bintu byuko nyaki batarara bushyitsi wa mukobwa washyiriye padiri umwana nako wa mugore kuva wa munsi ashyira padiri wa mwana ngo ntiyongeye kubona ibitotsi ntiyongeye gusinzira atangira kurwara indwara zidasobanutse abura peti atangira kugira ubwoba bukabije cyane nuko abi wabo bamubona uburyo koko yahungabanye bamubaza impamvu yahungabanye maze ngo aritonda ngo arababwira ati umva ababyeyi banjye ibyo nakoze rwose noneho nagahoma munwa nuko wa mukobwa atangira kubabwira uburyo bwose yanda yayitewe na mayibobo ari mayibobo umuteye yanda none hagira isoni z'ukuntu ashobora kwisobanura ku babyeyi dore ko abari bakize bari abantu biyubashye nawe uri umukobwa yubashye koko w'ikishongoro umeze neza rwose umukobwa ufite uburanga bukaze cyane nuko koko ashakisha uburyo bwose yakwisobanura hatataza guseba nibwo koko yanda koko ayegetse kuri uwo mupadiri kuko yabonaga koko ariho byibuze atasebera niyumva koko ari umupadiri wamubyariye azaba afite ishema afite icyubahiro bityo icyo cyubahiro cye cyo kurinda mu Rwanda mayibobo nuko koko ababyeyi be bamaze kumva iyo nkuru yuko habeshya umupadiri bibaza aho bazahera bajya kuvuguruza bene ayo makuru wa mugi wose nanone umaze kumenya ko ya makuru bari bafite kuri wa mupadiri atariyo ko ari mayibobo yabyariye umukobwa bose isoni zirababumba nuko ari wa mukobwa ari bababyeyi be ari n'abantu bari muri wa mugi bose bafata icyemezo cy'uko nyine bagiye kugira bate bagiye gusubira muri monasteri kugira ngo bajye gusaba imbabazi wa mupadiri bahemukiye birumvikana bagezeyo bose uko bagatangira musaba imbabazi wa mupadiri ngo arafite igisubizo kimwe yatangaga ati okay ubundi okay bisobanura zero killed ngo nta numwe wapfuye igihe cy'igisubizo wa mupadiri yagenda gatanga bishoboke ko byarangiye nyine bongeye gusubira n'umwana wabo niba baramushyiriyeho amayibobo wabo ibaze nanjye nibaze bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe ngo kuko abantu benshi turi kuri liste y'ababihemu abantu benshi turi ku rutonde rw'abashinyaguzi
babandi koko barira batazi n'uwapfuye tugahura ikivunge tugiye kurega tugiye mu nkiko kandi tutaramenye icyaha tutaramenye n'uwakoze icyaha le somme de sadique c'est ça le sadisme kwishima ku muntu ngo nuko yaguye ati aha yaba nawe yaraguye uyu mupadi yaba nawe yaraguye nawe tukareba uburyo yagwa gaserebeka mu Kristo muvandimwe wasanga nawe uri ku rutonde rw'abaharabika bihaye imana wasanga nawe uri ku rutonde rw'abumva aho wihaye imana yaguye ubundi koko ukishimo gakoma mashya ayi yaba yaraguye rwose akagwa kandi akagusha amazuru ugakomeza koko unegura unenga wicara mu nteko y'abanegure nyinkaho ngaho ese ukuri kwabyo rakuzi tuvuge ko wenda biri n'ukuri wenda yasonye kuri gatanu yandika umunani biza kurangira aguye mu gihuru no mu kigunda ese uwo niwo mwanya ubonye koko kumwishimaho aho kujya ngo ujye kumwegura utangiye koko gukomeza kugenda aho gumutsindagira muri iyo sayo bakristo twagiye dutsindagira abantu b'imana mu isayo twagiye dutsindagira aba Pawulo mu isayo ariko umunsi umwe nyagasana azakubwira ati Pawulo witinya komeza abantu muri uwo mugi abenshi n'abanje ese abatuye umugi nawe uri mu banyagasani batuye muri uwo mugi cyangwa uri muri cya kivunge cyiza gishoreye inkuru ku munwa gishoreye inkuru bafite umunwa uva kugenda babunza amagambo kugenda bakwirakwiza inkuru ibyabaye n'ibitarabaye ibyo uzi n'ibyo utazi byose ukapfa kugenda uvuga byose ukabihagararira byose ukabibera umuhamya aho ko umuhamya w'Yesu karya Yesu Kristo wabaye umuhamya w'ibinyoma ibintu utazi ibintu utanazi byose ukagenda ubikwirakwiza ngaho nawe yibaze uzongera ute kugaruka mu maso y'uyu wahemukiye uzongera ute kugaruka mu maso y'uyu nguyu wabeshyeye wasebeje kubera inyungu zawe kubera icyubahiro cyawe kwanga guhari icyubahiro cyawe ngo hatubwishongoro bwanjye ngo hatu icyubahiro cyanjye koko kitaza kurindimuka anya nyagasano uyu munsi nawe arakuburira va ku rutonde va kuri iyo liste y'ababihemu va kuri iyo liste yabo bacancuru abo bagome va kuri iyo liste yabo bashinyaguzi de sadique abo ngabo koko bavuze impundu igihe abandi baguye kandi koko bamwe kujya kubyutsa umuvandimwe ese mu Kristo muvandimwe unabonye umuntu yaguye mu cyaha unabonye umuntu yakoze nabi ni ngombwa ko nawe ukoma mu mashyuka mwishima hejuru aha ubu koko ntiwakora nko mu Kristo nka Yesu Kristo ukajya kumutabara ukajya kumubyutsa abaguye ubwo ni ubutumwa Kiliziya iduhereza ntabwo tujya kubyutsa abaguye tujya kubishimaho ati komeza ugwe nanjye mbone ikiraka cyo kukubyutsa oya mu Kristo muvandimwe aho waba uri umushinyaguzi mu Kristo muvandimwe gushinyagurira abandi erega yawe zirekanaga ko twese kuri iyi si turi abanyabyaha uriya yaguye ejo agwa mu cyaha none ni njye wakiguyemo ariko nawe ejo nawe uzagwamo niba rero turi kuri iyi si turi abanyabyaha icy'ingenzi icyangombwa ntabwo ari ukwishima kuri uyu muvandimwe waguye ahubwo ni ukujya kumubyutsa nkababazwa nkababara kuko mugenzi wanjye ababaye nkababara kuko mugenzi wanjye ari mu isayo y'icyaha bityo nkazishima mbonye yegutse mbonye koko anyuze mu kuri mbonye koko yatsinze amaherezo ukuri kuzatsinda ukuri guca mu ziko ntigushye mu Kristo muvandimwe nawe waba uri mu itotezwa ese nawe waba ufite abantu bari gukugenaho muri no minsi waba koko hari ibintu bakubeshyeye koko n'ikimenyetso kikaboneka nk'uko nyine kimenyetso cy'umwana kikaba kirabonetse cyangwa n'ibindi bimenyetso byinshi cyane byagiye bigaragara ariko ishi munezerwe niyo mutima wawe koko nta kibazo ufite niyo mutima wawe koko ibyo bintu ntabwo wigeze ubikora niba koko bakubeshyera ishime unezerwe nawe uvuge uti okay zero killed nawe apfuye koko kuko Yesu Kristo ni muzimi wanjye ntabwo yigeze apfa zero killed nta n'umwe yigeze apfa nyine nta n'umwe yigeze yicwa ndacyari muzima kubera Kristo kuko Kristo ni muzimi wanjye ishimu nezerwe ese imbere y'abakubeshyera imbere y'abagusebya witwara ute wasanga uhita ucurukiranye indahiro hari umuntu udashobora kwivuganira n'igihe udashobora kwivuganira uje uvuga uti Yesu Kristo araza kumvuganira hari abantu benshi dukunze gucurukiranye indahiro ariko uje uzirikana ngo igihe cyose uzaba uri kwisobanura umenye ko ushobora gusobanya ahasigaye rero ni ugutegereza Kristo akaba ari gusobanurira akaba ari ko kukwerekana akaba ari uzakwerekana kandi igihe kizashira igihe kizagera koko Kristo ashyire ku mugaragaro ibyo binyoma igihe kizagera koko niba uri umwere amaherezo koko uzakomeza kuba umwere nubwo bakubeshyera icyizere kikakuvaho
uhumure koko kuko Yesu Kristo koko ari kumwe nawe igihe cyose uri mukuri igihe cyose bakubeshyera igihe cyose udashaka kwivuganira Yesu Kristo azakuvuganira nze gucunga nanjye muri no minsi iyo umupadiri aguye yari nko gusoma misa wenda cyangwa tukamuvaho amakuru mabi ese wasanga nanjye ndi ku rutonde rw'abasohoka mu misa umupadiri ngo yasomye warekada onoye koko kwiyanduza umupadiri koko kugambira ikidi umupadiri koko yakora iki Yesu Kristo ntabura kuduteguza ibitotezo tuzahura nabyo akababaro agahinda ibibazo ariko icyanjye yaba narindi kumwe nawe yaba koko ijyanjye byari biritambuka mukuri yaba koko imbere ya Kristo ndumwere kabane nubwo abantu babona ko ndumugome ndi ruharwa abantu koko bakambeshyera byibuze bizaba rukumbeshyera nabyo muhanga yavuze ati mu Kristo muvandimwe niba gufunga niba gutoteza aha bizaba rugukubeshyera icyo gihe Yesu Kristo arahari kandi arakuvuganira azakoreza ro mutagatifu akomeze akuvuganire akomeze koko ari ruhande rwawe iyaba narinzi ko Kristo turi kumwe yaba narinzi ko hanga handi Kristo arahari mu ijambo rye mu misa mu kiliziya nanjye koko nakogombye kuva ku rutonde rw'abashinyaguzi maze koko nkagumana na Yesu Kristo imibabaro agahinda kaba ndi kumwe na Yesu Kristo ibyishimo byaza koko nkamamaze Yesu Kristo umutsindo wa Yesu Kristo Kristo yaratsinze natwe azaduha gutsinda niba twaramukomeyeho muhumure mwitinya mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padre Masumbuko na Dislasi wa diocese ya Cyangugu.